Ariko ubundi biri muri ofisi, urumva bimutse baza kuri terrain. Nyine kuri terrain ntabwo None ndi se kuri terrain bari- bakorera hano. Ubwo Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu aheruka mu Karere ka Gakenke gutangiza icyumweru cy'irangamimerere ndetse n'umunsi nyafurika w'irangamimerere, ubwo yageraga muri aka karere, by'umwihariko mu Murenge wa Kivuruga kuri site yatangirwagaho serivisi z'irangamimerere, yatunguwe no gusanga kuri iyo site nta interineti ihari kandi ariyo isabwa kugira ngo abaturage bari baje babashe kubona serivisi. Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Musabyimana Jean Claude yahise abwira umukozi w'uyu Murenge wa Kivuruga ushinzwe ikoranabuhanga gukora ibishoboka byose kugira ngo interineti iboneke, abaturage baje babashe kubona ibyo bakeneye. Tujye gusoza hano hari interineti bari gukora abantu nk'uko byakora biri mu biro, sibyo? Ubyumva, genda ubikore rwose, niko kazi kawe. Ariko ubundi biri muri ofisi, urumva bimutse baza kuri terrain. Nyine kuri terrain ntabwo ndi None se kuri terrain bari- bakorera hano nyine bagenda reba abantu bose bari hano bategereje gukorerwa. Birashoboka ko ujya kuyishaka ukayizana, aba bantu mukabakorera. Nyaruka tujye gusoza byarangiye. Tujye gusoza interineti hano. Yego. Sibyo? Sibyo? Ubyumva, tujye gusoza hano hari interineti bari gukora abantu nk'uko byakora biri mu biro, sibyo? Ubyumva, genda ubikore rwose, niko kazi kawe. Nizere ko wabyumvise ariko. Sawa. Mu mboni za bamwe mu baturage bari kuri iyi site baje gushaka serivisi z'irangamimerere, bo bagaragazaga ko ubwinshi bw'abaturage baje byibuza bwagabanyuka hongerewe abakozi muri iyi serivisi y'irangamimerere. Ikibazo nk'iyo uhageze, mbese ukabona batari kugira wenda ariho nk'abandi bari kwakira, ariko kubera yuko ubwo mbese wenda nk'igihe baba bari kuza nk'ahandi abakozi bari bakeya, byo bongeyemo abandi nabwo nta kibazo ariko kugira ngo twongere abakozi byihute. Urumva iyo baduhaye icyumweru ni iminsi mikeya. Hari igihe babaye benshi, mwabonye uko bari hano muri Ruza babaye benshi, wenda cya cyumweru cyane batari barangiye. Mu gihe turi mu cyumweru cyahariwe ibikorwa by'irangamimerere mu gihugu hose, Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Musabyimana Jean Claude avuga ko kugeza ubu mu mirenge yose hamaze kugerwamo interinete ku buryo serivisi z'irangamimerere zitangwa nta nkomyi. Ni mu gihe ngo no mu tugari hari gukorwa ibishoboka byose kugira ngo interineti ihagere. Aha ngaha ho kuri aya masite nk'aya ngaya tuba twe porovijeho birasohoka. Hari igihe kubera ko baba bahagiye uwo munsi, hari igihe hazamo utubazo kuko hari igihe usanga nta bikoresho byabugenewe bihasanzwe. Ariko ubundi ku biro by'ubuyobozi, icyo twaharaniye ni uko ku biro by'ubuyobozi ku mirenge yose haboneka mu gihugu interineti yihuta. Ubu turi muri gahunda yo gukomeza kubaka ibiro by'utugari ndetse no kubishyiramo ibikoresho byose bikenewe, ku buryo naho mu gihe gitoya dutegereza ko iyi interineti nayo izaba ihari kugira ngo nabo serivisi batanga bazitange. Muri rusange, muri iki cyumweru cyahariwe ibikorwa by'irangamimerere, abakozi bashinzwe irangamimerere mu mirenge yose y'igihugu, akazi k'ibanze ngo kari gukorwa muri iki cyumweru ni ugutanga serivisi z'irangamimerere ku baturage bose baje bazikeneye. Umuhoza Honore, Flash TV, mu Karere ka Gakenke mu majyaruguru y'u Rwanda.